this is how I have to behave. If I am a freak in the bedroom and I cook a mean meatloaf, he will run out and buy me a ring, right? When a woman is trying too hard, a man will usually test to see how hard she's willing to work for it. My business, shawty, but you be on my mind, shawty. Let all of my honey, kiss me to the cellular, kiss me to the phone. Can't you see I'm into ya? Can't you see I'm in love? Kiss me to. Ikaze nanone nitwa Bukize, niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri urubuga. Igitabo umunsi turi buvugaho ni igitabo cyitwa Why Men Marry Bitches. Kopi yanjye sinzi ukuntu igaragara ariko yamenetseho kacyayi. Iki gitabo rero akaba ari igitabo iyo nza kugira Imana nkagisoma mfite imyaka 23, 22, 25 cyari kumfasha cyane. Ni igitabo navuga ko kirimo amahame agenewe abakobwa ndetse n'abagore muri rusange. Simbivuge ngo wenda se byumvikane ko ari igitabo cy'abantu bakiri batoya bakiri kuzamuka. Harimo inama zagufasha kuri stage z'ubuzima bwose ugezemo. Hari relationship abantu baba babayemo tuvuge nka mariage, harimo kuba umugabo atakubaha cyangwa se umupatna wawe atakubaha. Hari ukuntu muba muri engaged, ukaba ufite dute zitandukanye. Iki gitabo ni igitabo wari ukwiriye gusoma. N'abatindiye rero reka ngire bimwe nabasangiza biri muri iki gitabo. Iki gitabo rero ndifuza kugitangira ubundi njya ku ijambo, iri jambo ubundi bitches rivuga iki? Reka turebe muri mu nkoranyamagambo. Iri jambo risobanura ngo a person, a difficult or unpleasant situation or thing. Aha ni ahambere. Aha kabiri rikongera rikavuga ngo ikindi gisobanuro kikaba kivuga ngo a spiteful, unpleasant or disliked woman. Nkuko tubwire rero tubizi mu masosiyete yacu ubundi iri jambo gitirirwa umukobwa bya bindi byose. Iki gitabo ntabwo ari cyo rero reference zacyo ziri kuvugaho. Iki gitabo kivuga kuri wa mukobwa wihagazeho uzi agaciro ke. Iki gitabo kivuga kuri wa mukobwa uzi icyari cyo, uzi ko atari umuntu wo gukinira uwo ari we wese. Navuga ngo niba ushaka gusoma iki gitabo make sure ko uri wa muntu ushaka kwimahisha kuba muri relationship. Hari abantu baba bavuga bati ngiye mu buzima bwanjye ntabwo nshaka kujya muri relationship isaba commitment. Niba wumva udashaka kuba marié, iki gitabo ntabwo ari icyawe. Iki gitabo ni cy'abantu nyine bashaka kujyana, niko nabivuga, kujyana kuvana relation kuri rwego rumwe bakarujyana ku rundi. Iki gitabo kivuga ko rero abagabo bakunda attention kubi cyane. Bakunda attention kuruta abana. Iki gitabo rero kikaba kivuga uburyo iyo attention umugabo agira hari ukuntu ushobora gukina nayo. Reka nguhe nk'urugero. Hari ukuntu umusore mwamwicaye nko muri restaurant akabonye inkumi yindi yatambutse agashaka gushyiraho comment kugira ngo agusembure wenda. Iki gitabo kikubwira ko ikiza ntabwo ari uko ureacting, uhita umwereka ko urarakaye, urafushye n'ibiki. De plus ureka ko umugabo ko udacaringa, de plus nyine atangira kwibaza akavuga se uyu muntu ameze gute. En fait abagabo bakunda umuntu uri mystérieux, wa muntu badashobora kumenya exactement uwari badashobora gufiguring out exactly what you are or who you are. Hano harimo principe 26 iravuga ngo men love knowing there is a small part of you that they can't get to. Ibyo bikaba byaplayinga nyine nko kundi nabivugaga ku muntu uri muri relationship, muri dating cyangwa se umuntu uri mari. Wa muntu uhora ko ubuvuga uti hari indi move, ariko apana kuvuga ni kwa kundi bikamo umuntu kuba uri inshakura akavuga ati kizaba mu cyese kizaba ari kibi. Oya, ariko wa muntu ukamwereka ko ubwawe navuga ko usa nkaho wihagije. Ofite adahari yigora hari kugira ngo complimenting, ariko adahari wakomeza ugahumeka. Ikindi rero
nk'urundi rugero navuga ni nka bakubwira ko niba ufite nka relation urimo umuntu wawe akaba akunda gukererwa, niba umuparteneri wawe akunda gukererwa nta mpamvu yo guhora umubwira guhamagara inshuro 20 na zingahe mwihorere akererwe kabiri, ariko umubwira uti ngewe rero nanjye mfite ibindi bintu nakagombye gukora mu gihe uba wakerewe. Ubutaha aho kugira ngo umwandike za message zimubwira ngo gahunda tugiye kubonana n'ibiki, uzahaguruke wigende, azatangira kubona ko byibura nawe wiyubaha. Ikindi navuga ishyira imbere mu bintu byose. Abantu benshi bamwe muri twebwe bimwe byatubayeho ukabugiye muri relationship n'umuntu waba ukiyikandagiramo schedule zawe zose zikaba zirahindutse, gusenga ntibizongere kubaho, kuvugisha inshuti bikaba bihindutse, abagenzi wagiraga mwagendanaga bikaba byose birahindutse. Ibyo ni ibintu bituma umugabo aba pushed away, bakaba bakubwira ko byaba byiza nyine wireserve hahandi abona ko ntabwo aje kuba gusa navuga gute, ntabwo aje kuba igisubizo cy'ibibazo byawe. Nivuga ikintu cy'ibisubizo rero muri iki gitabo nanone uyu mugore wacyanditse agaruka ku kintu cyitwa kugira stabilité financière, kuba hari ikintu ushobora kwinjiza. Ushobora kuba yego uri umunyeshuri uri muriga ugistrugglinga, ariko byibura icyo kintu gituma umuntu uba desired, gituma wifuzwa. Nukuvuga nubwo ubu ngubu udafite amafaranga utanayakorera, ariko uri wa muntu nyine ushakwa. Bisaba ko buri gihe uba ugomba kuba wiyubaka. Niba ufite amafaranga nyine, abasore b'ubu ngubu basigaye bakunda amafaranga, ntabwo twabihakana, uretse n'abasore n'abakobwa turayakunda. Ufite nyine relation habari ndazana iki urazana iki. Iyo uri umukobwa wihagaze habizi ko atari bugute mu giporoso, ushobora kwitegera moto, icyo gihe nyine aguha respect. Ikindi wenda navuga nuko abagabo bakunda gustrugglinga for prize, bakunda kubona ibintu bakoreye. Nicyo navugaga ko akundi umusore mumenyana agahita yumva ko saa 5 z'ijoro azajya guhamagara kandi uryamye kwa mama Mukeshimana. Ikiza nuko nyine wamushyiriraho amasaha akamenya ko nataguhamagara saa 1 atazigera kubona. Iyo amenye ko hari igihe agomba kurespectinga, niyo yaba yasohokanye n'abandi basore, saa 1 aragenda nyine agasohoka hanze akakuvugisha, ubundi ibyo yararimo akabikora. Ikindi baravuga muri iki gitabo ngo nk'icyo kintu cyo gusohoka, niba umuntu wawe ahora asohoka kandi ukaba utabikunda, mwihorere. Noneho umunsi umwe yasohotse akaba aguhamagara nyine muri saa 5 saa 7 uko avanye n'abo basore bagenzi be ahantu, uzamwihorere ntumwitabe. Noneho kugeza igihe nyine azamenya ko igihe cyawe nacyo gifite agaciro, nta mpamvu yo kugira ngo nyine agutware uko yiboneye. Ikindi wenda se nasorezaho, harimo ama principe menshi pe, ariko dukuri nakubwira ngo niba questioning, niba uhora wibaza ese ni iki, ngewe witwara nabi ko ama relation yose njyamo ibintu birangira ibintu nyine bitagiye ku murongo, iki gitabo cyagufasha kumenya exactement aho ugira utuntu tumwe na tumwe ukosora, yaba ari muri communication, yaba ari uburyo witwara. Iki gitabo kigaruka ku bintu bijyanye na sex. Hari ukuntu utekereza ko umugabo numuha sex azaza yirukanka akaguha ibyo atunze n'ibiki byose. Women are constantly being told amazing sex will win a man's heart. Iyo ni principe 29. This is false. Just because a man sleeps with you doesn't mean he cares about you. No will good sex make him care about you. Niba uri victime y'ibi bintu rero, iki gitabo wajyaha kado nk'umukobwa mugenzi wawe ushobora kubuzi ko yaba agikeneye. Ikindi nasorezaho bavuga muri iki gitabo ni byinshi, harimo ama principe menshi, ariko kanyuma navuga nuko niba umusore akubwiye ngo ntago ari ready, move on. Ndabizi ukuntu iki kintu kigoye, ndabizi ukuntu iki kintu uba wumva oya reka basi hangane ukaguyaguya n'iki. Wa mukobwa we, mu bantu bari bizi video bagera ku 1000, ndabizi ko ntago ubuzemo. Niba uwo musore arimo arakubwira ngo ntago ari ready,
ntago ari inshingano zawe zo kugira ngo abe ready. Niba akubwira ko atari ready, yumva atabirimo, yaba ari gukora ubukwe, yaba ari kuba kugira definition, guha definition icyo kintu murimo, moving on. Akandi kantu kanyuma rero nuko kuntu abakobwa nyine buri gihe mugendana kabiri gatatu, ejo ukabura mubashije ngo none se ngo turi iki. Niba harabayeho wenda se akaba yarahuye n'abashuti bawe na mubyara wawe nande, ukabura atangiye kubaza ngo se turi abaki, none se definition yacu ni iyi. Igitabo kiragukonsiya ngo mwihorere, umwereke ko ufite ibindi bintu uhugiyemo, azaba ari we ugira initiative yo kuvuga ngo ariko ubundi uyu mukobwa ko maze kubona ari umukobwa w'agaciro, cyangwa se ari umuntu nawe wininga, cyangwa se ari umuntu bisaba ko nkorera, ngewe ubwanjye reka mfate initiative yo kuvuga ngo tudefinise ibyo turimo tube exclusive. Bye. Uwiteka barinde icyumweru cyiza. Iki gitabo rero nikigucike. Hari indi version yacyo yitwa Why Men Love Bitches. Nacyo ni ikindi gitabo gitandukanye n'iki ngiki, ntabwo ari ibitabo bya some books. Nizere ko rero mumeze neza. Niba utarebye video yaho wavana ama PDF y'ibitabo, niyo nashyizeho ubushize. Turi kumwe. Peace. Bye.